Nanone tumugiye kugaruka twagize ikiganiro n'ishyaka Shilly butaka na subscribe ubanza gukora kugira ngo tujye tubona mu biganiro byacu bya buri munsi. Umunsi muri tujye kwageza yaragira ati mu gihe Rayon Sports imyitegurire imbanyije muri APR FC ho umutoza Thierry Froger yavuze ingorane abakinnyi be bafite mu gihe bitegura guhura na mukeba wayo Gikundiro. Mu gihe Rayon Sports imyiteguro imbanyije muri APR FC ho umutoza Thierry Froger yavuze ingorane abakinnyi be bafite mu gihe bitegura guhura na mukeba wabo Gikundiro. Bibutse kubageza ikiganiro Rishyaka Shilly utaraka na subscribe banze ubwo rwo gituye wana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nyuma y'imikino wa shampiyona APR FC iherukaga gukina mu kiganiro Thierry Froger yagiranye itangazamakuru yabajijwe ko yiteguye umukino wa Rayon Sports avuga ko yiteguye neza ariko ashobora kuzawujyamo ananiwe cyane. Dufite iminsi mike yo kwitegura. Iri joro twabonye ko abakinnyi banjye bananiwe cyane ariko turi gushakira igisubizo yendeye ku mwanya turiho. Duhagaze neza kandi nshaka ko ariko tuzasoza shampiyona tumeze. Bibutse ko bagezaga ikiganiro Rishyaka Shilly n'umutaka na subscribe banze making yuko kandi subscribe ndetse mujye mwihanganishwe mushobora kumva koko umunyamakuru kiri kwitoza ariko ko gake gake byose bizagenda bikunda. Thank you for watching. Nibyiza kuba namwe rero banza making sure yuko kandi subscribe yangu tubana ibiganiro byacu bya buri munsi ndetse n'inkuru za buri munsi. Kandi niba unejejwe n'ibyo dukora kandi like, comment and subscribe ndetse na sharing ku nshuti zawe kugira ngo zibashe kumenya ibi byiza Magara Trend ibashe kukugezaho ndetse na Yego Bio akadumu rwaho tuba twabashe gukura inkuru naho twe tuba turi tuzi ngo ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo tubashe kubashakira inkuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye tubakorera ibyegeranyo. Mbibutse ko